iyo rero umuntu ibi byose ntacyo mubwiye ndetse uretse iyi ntera ya mbere hari n'intera ya kabiri kurikiraho ndetse n'intera ya gatatu intera ya mbere ni ibi ngibi ubona biba muri ya kamere muntu ndetse umuntu akaba yakwibanira nabyo akumva ntacyo yemubwiye intera ya kabiri noneho niyo niba abandi batangira kurwanya imana ku mugaragaro amategeko y'imana mukuzirikana ku uyu munsi ndagira ngo duhere kuri isomo rya mbere ibara Pawulo yandikiye Abanyefezi umutwe wa kabiri umurongo wa mbere kugera kwa cumi naho ivangiri turayikura kwari ku mutwe wa cumi na kabiri umurongo wa cumi na gatatu kugera kwa makumyabiri na rimwe ndagira ngo duhere kuri aya magambo y'isomo rya mbere mwari mwarapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha mwiberagamo kera igihe mwakurikizaga imigenzo y'isi n'umugenga w'ibyo munsi y'ikirere wa mwuka ukorera uwagomera mana aho nshaka kugira ngo tuhatinde wa mwuka ukorera mu bagomera mana ndetse Pawulo akomeza avuga ati kandi natwe twese kera twari tumeze nk'abo dukurikira irari ry'umubiri wacu dukora gusa iby'umubiri ushaka n'ibyifuzo byawo bibi yewe ku bwacu twari twikururiye uburakari bw'Imana kimwe nabo ahangaha Pawulo arashaka guha ubuhamya Abanyefezi ko umuntu wese utaratangira kuyoborwa na Roho w'Imana nangiye kuvuga ngo utarabatizwa ariko burya kubatizwa ntabwo bihagije hari batisimu duhabwa nk'ikimenyetso cy'uko turi abayoboke b'Imana ko twinjiye mu muryango mugari w'abana b'Imana ariko ntabwo ihagije hari no kwemera koko uwo mutagatifu akatuyobora umuntu rero utaragira kuri iyo ntera yo kuvuga ati koko ndi umwana w'Imana kandi ngomba kuyoborwa na Roho w'Imana atangira kuyoborwa n'umubiri n'irari ndetse rimwe na rimwe ari naho nshaka kugira ngo dutinde cyane wa mwuka ukorera mu bagomera mana niwuza mbere kubera ko burya icyo umuntu atandukaniyeho n'inyamaswa ni ubwenge Imana yamuhaye kandi muri ubwo bwenge Imana yamuhaye niho tubonera ko nyine asumba ibindi biremwa byose bityo kikaba icyicaro cya Roho w'Imana ubwenge dufite ni nacyo cyicaro cya Roho w'Imana kuko Roho w'Imana atuyobora akoresheje bwa bwenge dufite ari nacyo turusha izindi nyamaswa ari nayo mpamvu twahawe ubushobozi n'ububasha bwo kuyobora isi aho hantu rero harakomeye uretse n'ibaruwa y'Abanyefezi Pawulo arongera akabibwira Abanyagalati ashaka kwerekana ko mu buzima bwa muntu umuntu ukiyobowe umuntu utaremera Roho Mutagatifu ngo amuyobore byanze bikunze ari ibikorwa bizamuranga ndetse wenda atari n'ibyo gusa kuko buriya nabyo tuzagenda tubibona tuzashyiramo ibice hari abantu uzasanga wenda bari kuri urwo rugamba rwo kurwana n'ibyo byose biranga abantu bataramenya Imana cyangwa se wenda nitubivuga mu magambo make umuntu avuga ati se abagomera Imana ni bantu ki abagomera Imana ni bantu ki abagomera Imana ni nk'uko Pawulo yabitubwiye nabo ngabo ubona ntacyo yababwiye kumva ko dufite ubwenge kandi tugomba gukoresha ariko tukabukoresha neza ibyo ntacyo yababwiye n'abarwanya amategeko y'Imana barwanya amategeko y'Imana cyangwa bakayica nkana basuzugura Imana nk'uko isomo rya mbere ryabitubwiye nshaka kugira ngo mbahe n'urugero mu ibaruwa Pawulo yandikiye Abanyagalati umutwe wa gatanu uhereye ku murongo wa cumi n'umunani kuko azatsindagira ibi ngibi Pawulo ntago mbatindira reka tubasomere
baro yanikiye abanyagalati aragira ati none rero niba muyoborwa na roho ntabwo mu kigengwa n'amategeko ibikorwa by'umubiri birigaragaza no ubusambanyi ubuhabara ubwomanzi gusenga ibigirwamana kuroga kwangana ukurura intonganya ishyari uburakari kwikuza amazimwe amakimbirane inzika ubusinzi ubusambo n'ibindi nk'ibyo ndababuriye kuko nigeze kubibabwira abakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana ibi byose Paulo abirondora ashaka kwerekana ko mu byukuri umuntu yoborwa na roho wa muntu Imana yahaye ubwenge azatangira kubona ko ibi byose tuvuze bigera kuri 12 ni ibintu bibi kandi kubw'ubwenge Imana yamuhaye agomba gutangira kubyirwanyamo buryo niyo mpamvu n'umukristo agenda kura iyo rero umuntu ibi byose ntakimubwiye ndetse uretse iyi ni intera ya mbere hari ni intera ya kabiri ikurikiraho ndetse ni intera ya gatatu intera ya mbere ni ibingibi ubona biba muri ya kamere muntu ndetse umuntu akaba yakwibanira nabyo akumva ntacyo yemubwiye intera ya kabiri noneho niyo niba bandi batangira kurwanya Imana ku mugaragaro amategeko y'Imana ndetse wavuga n'amategeko y'Imana ukumva aragusuzugwi noneho by'umwihariko yabona nabihaye Imana kumva n'abantu bamuteye ishozi ndetse n'abantu bagomba no kurwanywa kwinjira muri ya myuka y'abanyamurwanya Kristo bitangira ari ukwibera muri kamere ubwenge Imana yaduhaye ntacyo bitubwiye kandi ibi ngibi uzabona ko burya amategeko y'Imana ni igitangaza muri iyi minsi dufite ubuvuzi buri kugenda butera imbere bazakubwira ati itware gutya mubiri umuntu wawe utwara gutya kugira ngo ugire ubuzima bwiza uzarya ibi uzagira gute muri bwa buvuzi bugize ndetse nini ibyo ni bijyanye n'umubiri ariko nugira hirya banakubwire bati muri bwa buvuzi bwa za counseling banakubwire bati no itware gutya icyo gihe tuba twinjiye muri counseling icyo gihe byanze kunze tugomba kuyo baraba bakansara icyo bagarukaho n'ubundi n'ubwira ati garuka kuri bibiliya garuka kuri ijambo ry'Imana garuka ku mategeko y'Imana uzasanga rero buri gihe abo bantu twakwitabanye mu rwanya Kristo bamurwanya bagira gute ariko byanze bikunze umuntu muzima azakenera y'amategeko y'Imana kugira ngo amuyobore umuntu muzima byanze bikunze azabona ko kugira agira umubiri mwiza cyangwa agira ubuzima bwiza byanze kunze agomba kugaruka kuri bwa Kristo tuzagenda tubona intera zitandukanye ariko we nicyo ntasoza ntavuze ni urugero Yesu yaduhaye muri ivanjiri kubijyanye na kamere muntu ushobora kuyobora uko ushaka ariko bikakuviramo ingaruka hari n'ikindi ubona muri misi turi kwihibikanira imibereho ndetse bikaba byagira naho umuntu azigama cyangwa se agastoka cyangwa se akagira ati nibyo adakeneye urabona umuntu ashobora gutunga umusozi wose kandi hari abantu bahuze namba buryo hariya naho harimo ikibazo gushaka gutunga ibiri ku isi byose hari wenyine ubonako muri kamere muntu nacyo icyo irari ry'ibintu noneho rero Yesu akaduha urugero rw'uyu mukungu ivangire iratubwira ngo ni umukungu kibura bwenge ruka ni kabyita umukungu kibura bwenge nibatse abantu batuye isi batari kugenda baba abakungu bibura bwenge ati nawe se umuntu araho akoze iyo bwabaga ahinze byose arejeje none atangira kugereka akaguruka kandi avuga ati ngubu ngiye kudamarara inye inywe ubundi nibera aho ngaho kubera ko kuri we yumvaga byose yarahejeje noneho naba nawe cyakora yageze kuri iyo ntera yo kumva ko noneho bihagije ubundi muri kamere muntu ntajya yumva ko bihagije noneho mu gihe yibwira gatyo byarari bya muntu byo gutunga ndetse yibagije n'abandi ngo ariko ijambo ry'Uwiteka aramubwira ati wakibura bwenge we iri joro urava mu mubiri
iri joro urava mu buzima bwawe. None se wa mugani w'ivanjiri ibyo yaruhiye byose byabindi yibwiraga yaruhiye iki? Ntacyo. Niyo mpamvu umwanditsi w'ivanjiri rukamvuga ati umukungu kiburabwenge. Mu yandi magambo ntabwo umuntu yagira avuga ati ubu ngubu rwose ubuzima bwanjye giye kuyobora uko nishakiye. Yewe nabo barwanya Kristo nabo bavuga bati uyu nguyu ngiye kumwica ibye mbijyane cyangwa se mbigire ibye, nta na rimwe azageraho ayobora ubuzima bwe ngo yumve ko yahiriwe abo yishe bose cyangwa se ibyo yanyaze byose abiyobore mu bwenge bwe avuga ati binabihejeje. Yewe akawawundi umunyabari ku rugamba none ngo bagiye kumwica arabwira ati nimunyicire ariko ngaya imbwa izansangayo. Mu yandi magambo ntihavuga ati ngaya igicucu kiza kisansangayo cya gicucu kiburabwenge. Mu yandi magambo umuntu utaragira hayoborwa na roho ntamenya gutandukanya icyiza n'ikibi, ntamenya kuvuga ati amaherezo y'ubuzima twese tuzabuvamo kukaba kiboshywe na wa mwuka w'abagomera mana. Aha yari intangiriro yo kureba iyo myuka iyobora abantu rimwe na rimwe kandi bakarangwa no kugomera Imana koko. Ejo tuzakomeza tureba noneho icyiciro gikurikiyeho. Umunsi turebye ibyo urebye biri muri kamere muntu, none tuzakomeza indi ntera y'abo banyamurwanya Kristo abagomera Imana. Ubona basuzugura amategeko y'Imana ndetse ntagire n'icyo ababwira, ubundi bakareka kamere muntu ya kamere ubundi tugomba kurwanya dukoresha ubwenge Imana yaduhaye. Imana dukomeze kandi duhe gushobora kurwana. Nyagasani Yezu nabane namwe. Ndagushaka shaka n'umutima wanjye wose, unshije ukubiri n'amategeko yawe yose, amasezerano yawe nayikomeje mu mutima, ngira ngo ntagucumura. Ubwo rero nsoze nshimira abakurikira iyi cano kandi bakagiraho ibitekerezo, mbabwira ngo rwose ubuhamya urakeneye mujye mutinyuka muhamagare, mutange ubwo buhamya. Inyigisho nziza wakurikiye yafasha abantu ushobora guhamagara ukayicishaho, kuko niyo mpamvu uru rubuga narutekereje n'abandi bose nabiganije baravuga ati nyamara koko nibyo akarimbo keza umva kafasha abantu kakaba karangira abakristo, burya ingoma y'Imana koko ibayogera hose. Tukaje dushira inyigisho ijyanye na Bibiliya, kwiga Bibiliya, ibyo byose buri muri wa muhamagaro nyine ukogeza ingoma y'Imana. Ariko cyane cyane tuzirikana ko kogeza ingoma y'Imana uyakiye byanze kunze muri we atangira kuba umuntu muzima, atangira kubohoka, atangira gutsinda, atangira kumenya agaciro ke muri iyi si, ndetse na wa munezero abantu bigo baririmba umuntu wamenye Imana byanze bikunze ku mutima we atangira kumva yifitemo wa munezero. Erega mujye mumenya ko muri iyi si turabagenzi, twese dufite iyo tugana. Rero nsoze bifuriza umugisha w'Imana. Nomero zanjye ni 0783311840, ndetse na nomero za fratiri nawe hari igihe bashobora kuguhamagara ubwo bakazibona. 0783691513.